Wicara ntusunze ko ndagiye, najya kuvoma ndari ndabona ese wowe wajya ahubwo ibyo kuvoma Mboga twiteke amakuru. Ushaka kurusha abantu ubwenge, wose uko utagiye. Nibikoreye mama. Hano n'utajya wibireka, nanjye ndiyemeza iyo nzara. Rero kangwereke plan tujye gupanga turi bane. Wagiye kujya kuvoma, nanjye mfite turuwasa muri maboko. Habagamo ibintu byose, ntitugure tukajya kugura ubugari. Wowe turabuma, wowe ujya kuvoma. Nawe mbere izo turuwasa ajya kugura ubugari, nawe ujye kuvoma. Ushaka kujyayo se wewe? Wareka ngajya. Nanjye ndabona najya kuvoma. Inunda ndagirira kenye. Mama akagusigaga amafaranga ngo tube twahaha, wowe ukayajya wenyine, ubundi nanatanda bimubwira. Bishaka mama singenze birande. Fata icyo gituku ujye kuvoma. Ndaho najya. Fata icyo gituku ujye kuvoma rero. Ndaho najya kuvoma. Wafata icyo kiduki mwa bitaba nabi. Nibishaka ibibe nabi, ndaho. Ari ngiye kwizanira amazi, njye no muri mama njye kwihahira ubwo bugari ndahagura burya. Ahubwo kanze mbe ngiye gukina, ndaza nje kurya. Akenera n'urunyana wagenze kina si urakina, njye nagiye gukina. Ndaza mvuye guhaha, tugenda ngenda kwinjira. Jya kwahirira ziriya hene rero. Ndaho Ubwo si mwana aravuga ngo yarataye ngawe ewe aho utagenda na za bindi biri kwirukanga biri gutoragura amashashi. Uwo mwana muzima siko utagiye. Umwana muzima si umuntu ufite turuwasa. Ngomba kugutegeka kuko turuwasa ndarimo amazi y'imvange. Turuwasa njyaka nanakugura nawe. Rero ndi kukubwira imbuwe ujye. Nanjye ndambuwe zawe njyaka wigire kuvoma ugiye kwiyahirira, nanjye ndaho najya, ibyo birakure. Hari. Ariko ibisambo mwaribonekejwe, ubwo ngaho uri kujya. Ubwo urabona wapi? Ubwo uri kubona? Urabona wapi? Eka, kisanisha. Ko mwiboneke. Mumbabarire. Mureke, Wambabarire mureke koko. sha. Mumbabarire koko bari. Turagikubitira aha, ashaka kuzu. Jewe, eka sha. Mumbabarire, ntabwo nzongera. Abasibo bari kuri aha bari kwiba. Ushire hano. Ushire hano. Mumbabarire bari, ntabwo nzongera. Shira. Mumbabarire. Oya nkoreze. Wigeze turi. Dushake. Mumbabarire, mumbabarire. Icara hano. Nta kintu mfashe ni ukuri. Icara hano. Icara. Mumbabarire bari, ntabwo nta kintu mfashe. Ngayiranze uvuge gukoramo iko abikijemo iki. Nje kurabona umushabo. Wese. Njye turaziranye. Twahuriye ku muhanda, kubona nyine. Mwahuriye ku muhanda Twahuriye we. ku muhanda. Mwahuriye ku guhe muhanda? Ari haruguru ku muhanda. Ngo ndaro kwa Karori. Nanjye uyu mwana ndi kubona muzi. Ino nicyo kwa Karori. Mete kuko mumbabarire. Nta gisambo cyambaraga inkweto. Mete. Nta gisambo cyambaraga inkweto. Kuramo. Kuramo tukijyane kwa mudugudu. Kwa mudugudu koko bije. Mete kuko mwambabarire. Mutandukane tumujyane. Mete ibyo ntabwo ari byo pe. Tuzajya uriba.